burya igihe uzabonera umuhanzi si cyo gihe abatangiriye aba yaramanje kwihinga aba yarabanje wenda ubu ngubu byoroshyemo ariko nabo nzi neza ko igihe umwumviye si cyo gihe abatangiye ushobora kumwumva ubu ngubu ariko hashize nk'imyaka ine wenda ubu ngubu ko ibintu byoroshye ashobora kuba hashize nk'imyaka ine ari mu kurwana nabyo cyangwa itatu urwana nabyo noneho rero kuri twebwe mbere kubera byari bikomeye wasangaga umuntu amaze n'imyaka icumi arwana nabyo yarabuze inzira nk'ubugenzi nshobora kukubwira icyenda n'umunani nibwo nahagurutse ntangira kurunguruka mu mastudio kwegera abahanzi kwandika indirimbo yanjye nibwo nanditse mujye mukundana rubyiruko ariko nza gusohora 2004 nibwo naje kukumenyekana urabyumva ariko mu gihe gito kitari kirekire mvutse mu myaka nk'itanu mfite nk'imyaka itanu ni ukugerageranya itanu cyangwa ine cyangwa sitandatu wenda sinzi naje kubura ababyeyi habanje umwe ariwe data arabura ukuvuga kwitaba Imana ibyo bita kwitaba Imana arapfa ubwo twaje kuva aho ngaho ibyo nibyo nabwiwe ma data amaze gupfa mama yagize trauma gutumutwe mbese mvuge ko ari ugutumutwe amera nk'umuntu usaze naragarutse urumva nari ngarutse ubwa kabiri njya mu rusengero kugira ngo nige keyboard cyangwa sinanga mu kinyarwanda ni inanga sentizeri ego njya mu rusengero haba hariyo amategeko biki tangira kumbwira ngo ntabwo nuzura umwuka biki ndanabyiga ni gakuzura umwuka uvuga mwuka byara mu bintu zandimi ndagenda numva twongeye tube ikaze bakunzi ba radio ishingiro ushobora kudukurikirana ku mirongo migari ni y@radioishingiro.com ndetse no ku murongo wa FM ni 107.5 turi mu kiganiro n'ubundi cy'imyidagaduro tugenda tugera hirya no hino ku basitari bagiye batandukanye yaba bo tudaheruka yaba bo duheruka bose tugenda tubaganiriza imbere yanjye cyangwa se kuri kamera murimo murahabona umugabo njye mwise umugabo sinzi niba ari umugabo koko niba ari ukuri cyangwa niba ari umusore cyangwa niba ari umuhungu nabyo wenda araza kuba abigarukaho ibyo byose nibaza turibuze kuba twibaza gusa udukurikiye manzi umenye ko ndi kumwe na Kayitare Wayitare Dembe yamamaye ku ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye umwe mu legendi dufite hano mu Rwanda indirimbo nk'abana ba Afrika n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye zose turaza kuba tuzigarukaho muri iki kiganiro reka nere kwizimba mu magambo nakira umutumirwa wanjye yitwa Kayitare Wayitare Dembe amahoro ikaze kuri mikro za radio ishingiro murakoze cyane rwose ndishimye kuba mwanumiye ego karibu rero ishingiro ibyumba ni wanyu abantu wenda nimvuga iwanyu barabyumva kubera ko uramanza dusangiza mu mateka ibyumba wowe na byumba mufitanye irihe sana dufitanye isano icya mbere ni mu gihugu cyanjye ni mu gihugu cyanjye ariko hano nigeze kuhaza 2006 curangira hariya muri stade icyo gihe abantu barishimye cyane ariko nanone hano kuri radio ishingiro ushobora kuba maheruka ashobora kuba hashize nk'imyaka icumi niba nibeshye maheruka muri 2010 ushobora kuba aribwo nakoreye ikiganiro hano urumva rero ko Kayitare Wayitare arisanga mu radio no kuri studio yacu hanyuma Kayita yego ijwi baryumvishe ko ari wowe
ariko se buriya abantu biwacu bikundira ibimenyetso duhi kimenyetso cyuko turi kumwe na Kayitare wa yawe ikimenyetso ni ya logo yacu tuziranyeho abana ba Afrika abana ba Afrika ko mutita abana ba Afrika turashaka Afrika sinshaka ibigwari muri Afrika siya na hongaho tu indirimbo abana ba Afrika niyo wenda umuntu wumva Kayitare w'iyo myaka ya 2006 ahita yumva ni indirimbo ifite aya mateka kuri Kayitare abana ba Afrika niyo yangize uwo ndiwe kuba ushobora kunshaka ubu ngubu kanshaka ku rutonde rw'abahanzi bahanzi nyarwanda abana ba Afrika ifite amateka maremare kandi meza kuko niyo yitiriwe album yanjye nyine abana ba Afrika album nasohoye bwa mbere mu mateka yanjye kandi ngira uwo ndiwe ubu ngubu kuba nitwa umuhanzi abana ba Afrika yaje gukoreshwa muri fundraising muri Amerika mu gushakisha inkunga yo gufasha abana bari bafite ababyeyi babo barazize sida icyo gihe rero abana ba Afrika muri make nayo mateka navugaho ariko yabaye na logo kuri jyewe abamwe banyita abana ba Afrika abandi bakanyita Kayitare so ni byiza cyane bivuze Kayitare ntushyira abana ba Afrika ntabwo bamenye ariko sinibivuze ko ariyo nasohoye gusa abana ba Afrika tujenga Afrika East Africa mama w'abana olimba kirungi bakundukize mujye mukunda na rubyiruko fata kumano Anita Slay Queen hari n'indirimo kuziri mu nzira Slay Queen irenze ariko mubazi ko Slay Queen niyo ndirimbo numva yawe uhe niyo yanyuma niyo yanyuma niba umwaka ntugiye gushira kuko nayiso mu kwa gatandatu ku mwaka washize urumva ko harenzeho ameza abiri bite ko wahagaze kandi waruje neza ubundi Anita fata kumano na Slay Queen zaje ari ndirimbo ubona ko zegeranye uhita ukwama byagenze bite nuko nkora ntabwo ndi umuhanzi uri ubigira intambara cyane kandi ubuhanzi nuko bumera burya umuhanzi ntabwo abigira ibintu by'intambara ngo abigire ku bintu byo kurushanwa cyane biki ibinjya numva bavuga usanga abantu bari muri competition kuko ubuhanzi ntabwo ubuhatirize ubuhanzi ujya kumva burimo kwizana iyo ubuhatirije ukora ibitari byo rero jyewe ntabwo ndi umuririmbyi jyewe ndi umuhanzi umuririmbyi rero burya bishobora kuza akajya hariya kumva uko abandi baririmbye akaririmba gutyo ariko genda umuhanzi ntabwo ndi umuririmbyi ubuhanzi rero ntabwo ubuhatiriza ego kuba turi kumwe ninge nabyita nk'ishema ku muziki nyarwanda kubera kuri umwe mu ba legend b'uyu muziki dusangize gato ya story y'umuziki wanyu wahambere mukiza muri music za 2002 kugeza kuri ubu ngubu nagikora uze kuhuza cyane n'umuziki wenda gatoya wa 2014 wenda kuzamuka yego isa nk'udusobanuriraho gato umuha umuziki uvuze 2012 ngiye kuganira umuziki rero jyewe nibirebire ko nshobora kuganira umuziki kuva muri za 1998 ariko reka mpera aho ngaho wansabye aho 2002 hari amagroupe niyo yari ahari ahitinze Kigali Boys oya Cool Guys Bad Boys Smarty Boys Good Guys nibyo byari bihari bari bagezweho cyane rero ku bantu b'umuziki urubyiruko ruririmba ruhanga ntabwo rwari ruhari cyane n'abari bahari ntabwo bari biboroheye kugira ngo babone inzira yo kuba basohora
umuziki icyo koze hari abahanzi bari bahari bakuru nk'abasamputu hari abahanzi nk'abasamputu hari bakayirebwa hari n'uyu mugabo waririmbye Afrika warababaye mu basore bato bari bahari ngira ngo hari nka uyu musore waririmbye n'indira uba bahanze warapaga Mahoni Bone na mugenzi we witwa Kiza nabo ariko bagakorera muri beat z'abandi amagambo akaba yabo ariko bagakorera muri beat z'abandi ibyo dusigaye twita gushishura hari n'abamibirizi abo ngabo bari bahari hari cyo gihe hari n'indirimbo yari igezweho yitwa Gasumoni wanani ere Gasumoni yanani Gasumoni indirimbo nk'izo ngizo ariko indirimbo yaje kuvamo n'igishego Simoni hari irindi jambo bivuze ariko urubyiruko kugira ngo babe bafite indirimbo zabo ntabwo bari bahari cyane ariko hagati aho harimo n'aba MC Mande arukuntu basuraga utuntu two kwamamaza twa malaria malaria ni indwara mbi kandi yica gutyo ubwo rero nanjye nari ndi maho ngaho nari ndi maho ariko ntumvikana ntazwi nka kinamatiyatire mu ngando mu mahuriro y'urubyiruko gutyo twagiye twisunika tugera 2003 mu mezi ya nyuma ya 2003 nge nibwo nagiye muri studio so ntangira gukora album yitwa Abana ba Afrika ya 2004 kuri Bonane ndibuka nari Bugande nagiye kuyikorera icyo bita mastering ariko audio bayikoreye hano muri studio yitwa Kirulu niho bayikoreye ikorwa n'umugabo witwa Sly Patrick bari bafite groupe yitwa so hari na Sowas cyo gihe ngira ngo yaririmbaga gospel igezweho so 2014 yo nari Bugande ndibuka nagiye gukoresha 2004 nagiye gukoresha mastering y'indirimbo turagaruka tuyishyira hanze Imana iradufasha irakundwa maze gushyira hanze icyo gihe bisa nkaho nari nje ndi muto mu rubyiruko narwo ntekereza ko nagiye ndutinyura babona ko bishoboka umuntu ukiri muto kuba yasohora indirimbo atari ukubyina atari ukujya mu kwiganiza abandi ashobora gukora izabo nibwo hahise hakurikiraho aba KGB abo wagiye wumva aba KGB haza uyu musore Riderman abo baje no kuza kundeba Riderman na Paxson bo baje kundeba kugira ngo mbagire inama na KGB nawe twara abashuti nari intuye bakundaga kuhanyura uriya nyakwigendera uriya muhungu wigendeye ninde ni Henry Henry twari inshuti burya yavugaga make twari inshuti Tino nawe yari mu muziki kugira ngo rero icyo gihe uba wamenyekana wagombaga kubanza kumenyekana kuri Maison de Jeunes Kimisagara twese niho twahuriraga aho ngaho rero buri muntu akerekana agashyashya ke abajeni bakakumenya kuri Maison de Jeunes ariko nanone twibuka ko harimo umusore yari umunyamahanga witwa Junior Junior yaririmbye icyo gihe indirimbo yitwaga tumutore mzee wacu tumutore urayizi iyo ndirimbo abantu bagiraga ngo ni yanjye ariko ntabwo yari yanjye nayo ntarasohora n'indirimbo ntaramenyekana abo bari bahari banazwi ko yasohoye indirimbo yitwa kamukwe kure kabite urayizi nuko nguko rero maze gusohora indirimbo hagiye haza abasore benshi bagenda basohora indirimbo bangaba waririmbye igipende ninde Rafiki Mako baje ryari Mako yaje nyuma Mako nikoshwa burya yaje nyuma yaje Mari ahubwo burya umukobwa wari uhari aka abantu wenda ntibamumenye neza Chanel kuko Chanel atwari n'ibikigurupe kimwe
ariko ntiyagira Miss Jojo yaje nyuma. Wenda hari ikintu nagira mbwireho abantu, ubuhanzi ni ikintu kigoye. Burya igihe uzabonera umuhanzi sicyo gihe aba atangiriye. Aba yaramanje kwihinga. Aba yarabanje wenda ubu ngubu byoroshyemo. Ariko nabo nzi neza ko igihe umwumviye sicyo gihe aba atangiye. Ushobora kumwumva ubu ngubu ariko hashize nk'imyaka ine, wenda ubu ngubu ko ibintu byoroshye hashobora kuba hashize nk'imyaka ine ari mu kurwana nabyo cyangwa itatu urwana nabyo. Noneho rero kuri twebwe mbere kubera byari bikomeye, wasangaga umuntu amaze n'imyaka icumi arwana nabyo yarabuzizira. Nk'ubugenzi akubwira 98 nibwo nahagurutse ntangira kurunguruka mu studio kwegera abahanzi kwandika indirimbo yanjye, nibwo nanditse mujye mukundana rubyiruko. Ariko nza gusohora 2004 nibwo naje kukumenyekana. Urabyumva. Indirimbo ukumva n'ubutumwa uramenye rwose ko sidari icyorezo kirandeba nawe kirakureba. Murakoze. Nitwa Kayitare Wayitare Dembe nk'uko bivuze. Nkaba twaramenyekanye cyane mu ndirimbo zitandukanye, ariko cyane cyane iyo ngiyo abana ba Afurika. Wenda uyu munsi mpinduyemo ntabwo mvuze ngo abana ba Afurika. Naririmbye agace kamwe k'umukobwa yaririmbye, ariko murakoze cyane. Hanyuma turi kumwe mu kiganiro mpindura ni mu gace bita ubuzima bwanjye, aho tureba ubuzima nyakuri bwa Kayitare Wayitare Dembe, kugira ngo wenda abantu bumve Kayitare yavuye hehe, yavukiye hehe, umuryango yari arimo se ageze I Kigali gute, cyane cyane ko benshi tuba tuvuye mu byaro tukaza I Kigali, we nshobora no kuba wariho wavukiye, uguraza no kutubwira impamvu Kayitare tubona uyu nguyu uwo yahoze ariwe, kugira ngo dufashe n'abatwumva ubuzima bwa Kayitare hari icyo buri buze guhindura mu mibereho y'abari kutwumva. Murakoze cyane. Nk'uko bivuze, ubuzima burya bw'umuntu bari burebure. Ababyeyi banjye, wenda ari kamere ku babyeyi, ku buryo umuntu avuka mu muryango, ababyeyi banjye bahunze muri 59, ubuzima buhera ubwo bubagora, bahungira I Burundi, bava mu gihugu cy'u Burundi, sinzi ibibazo byabayeyo naho, banyura Tanzania, batunguka muri Uganda. Ubwo nuko rero naje kuvukira muri Uganda, ababyeyi banjye ari impunzi, ubwo nanjye navutse ndi umwana uvutse ku babyeyi b'impunzi. Ariko bageze Uganda bagerageza kurwana no kubaho no gushaka ubuzima no kutubyara, mfite bakuru banjye bandi, nza kuvuka ndi mu muryango w'aborozi, ego. Ariko mu gihe gito kitari kirekire mvutse, mu myaka nk'itanu, mfite nk'imyaka itanu no kugerageranya, itanu cyangwa ine cyangwa sitandatu wenda sinzi, naje kubura ababyeyi. Habanje umwe ari we data arabura, ukuvuga kwitaba Imana, ibyo bita kwitaba Imana, arapfa. Ubwo twaje kuva aho ngaho, ibyo nibyo nabwiwe, data amaze gupfa, mama yagize trauma, guta umutwe, mbese mvuge ko ari uguta umutwe, amera nk'umuntu usaze, n'inka cy'umutungo abatakiwitaho, kandi nta bavandimwe yari afite, ari data ari mama, nta bavandimwe bari bafite aho, bari baratataganye, abandi barasigaye I Burundi, abandi barasigaye muri Congo, abandi barasigaye Tanzania. Mboneho no kuvuga ubungubu kuva iyo myaka yose kugeza uyu mwaka turimo tuvugana, nibwo bamwe bo kwa mama ntangiye kugenda mpura nabo,
badushakisha buhoro buhoro nanjye mbashakisha ubwo rero mama yataye umutwe tuza kwisanga twisanga turi mu yindi family wundi muryango tudafite icyo dupfana umutungo w'inka iki abanyamahanga utwari turi barawitwarira nibindi bigenda gutyo twikanga twisanga turi mu muryango tudafite cyo dupfana ariko nanone icyo twapfanaga nuko nabo bari impunzi ari abanyarwanda nabo ari umuryango w'aborozi batunze inka twaje kwisanga rero nanone turi muri Tanzania muri Tanzania niho twamenye ubwenge tumenye ubwenge turi muri Tanzania jewe na kandi gashikanje kankurikira tumenye ubwenge turi mu muryango tudafite icyo dupfana usibye kuba turi abanyarwanda ariko ibijyanye n'amaraso kuvukana ibiki ntacyo dupfana uko twagendaga dukura uko nagendaga nkura bakagenda babimbwira uko twisanze muri uwo muryango ntangira kumenya ubwenge rero ndagira inyana nkuko uzi umuryango w'aborozi umera kuragira inyana kumenya gukama se sinzi niba mubizi ibyo gukama nuko rero igihe cyaje kugera haza kuza umugabo cyangwa se umusore aza avuga ko ari mukuru wacu aje muri iyo famiye yatureraga nibwo tugiye mu buyobozi bahamagara ubuyobozi baricara barasinya adusubiza muri Uganda aho twavukiye ari naho hari umuryango bashiki banje abo tuvukana mbese ni nabwo twatangiye ubuzima bw'ishuri aribwo natangiye ubuzima bw'ishuri ngeze mu ishuri rero urumva nari mvuye mu muryango w'aborozi umuryango w'aborozi ubufite ukurera abana abenshi bakunda kuvuga ngo abakonyine baba bafite umuco wabo uko barera abana umwana bamwigisha kwirwanaho niba ubonye igikoko irwaneho gikubite niba hari ukwatatsi irwaneho kubite baba bakwigisha kuba umugabo kwirwanaho nyine igihe utewe inka baje kuzinyaga cyangwa iki wirwaneho so ni ibintu byiza bitewe na n'ubuzima muba murimo nyine ahantu hose bitewe n'uko imiterere yaho n'uko hateye mugomba kwiga kubaho muri ubwo buryo ariko ubwo byarangoye kuko nari ngeze mu bundi buzima bw'amashuri bw'imibereho yindi byarangoye imivugire imyifatire iki nari naranzi n'ururimi rwitwa uruhaya rwo muri Tanzania n'uruziba narwo n'urwo muri Tanzania nzi n'uruhima uruhima ikinyarwanda ntabwo cyari cyinshi naracyumvaga cyane kurusha kukivuga aho rero natangiye ishuri nza kuyoboka mba n'umwana mwiza cyane ibikombe bya ibihembo bya byo kugira imico myiza ntangira kubitwara ndashaka gukoresha ikinyarwanda cyane ntashyiramo ngo discipline ngo biki ryari ishuri ryiza ari ishuri ry'impfubyi n'ababyita compassion ishuri ryafashaga cyane abana badafite ababyeyi n'abandi badafite ubushobozi nanjye niryo nahereyemo ntabwo byatwaye igihe kinini mbona umunyamahanga cyangwa se abanyamahanga bakunze kwita abagira neza utangira kundihira kwiga ariko nkagira na mushiki wanjye witwa Sande akajya nyigisha imico myiza imyifatire bikinda namushimira cyane ko nubu ibyo ngenderaho cyane niwe wabintoje
anigisha gukora gukunda kazi kugira discipline kugira imico myiza myitwarire byose ndabimenya ngo na byatumye menyana na famiye n'abandi bantu benshi cyane igihe rero cyaje kugera iryo shuri rigira ibibazo biki nsanga mushiki wanjye ahantu yarari urenze Kampala ukarengana Jinja ku bantu bazi ibyo bice njya mu mujyi mutoya witwa Busembatia ni mu gice cy'abashoga bashoga abantu bazi iyo ngiyo baba babyumva muri za bushoga iyo ngiyo sanga yo mushiki wanjye witwa Sanyu aho ngaho rero niho namenyeye cyane niho nasobanukiwe cyane u Rwanda niho namenyeye cyane abanyarwanda kuko naringiye mu muryango naringiye mu gice gisa nkaho ishikirana n'abana tungana b'abanyarwanda n'imiryango y'abanyarwanda yari itiyo y'impunzi nabonaga rero bakora amanama cyane nari muto ariko nkajya kumviriza nyumva ibyo bavuga ibiki niho numviye rero ko hari ugutaha kunumva bakora amanama yo gutaha mu Rwanda nanjye fata gahunda nkanjye nta ubimbwiye ko nari mbizi ko ndi umunyarwanda ngiye cyo gutaha ndabomeka nzana nabo icyo gihe dutaha twaraye Kampala hari udufaranga nari mfite barambwiye ko Kampala ifite abajura benshi abamarine benshi abajura udufaranga ndushyira mu isogisi mu nkweto ndushyira iyo mu isogisi ariko ikintu itangaje abamarine bagezeyo abajura bagezeyo udufaranga mu isogisi badukurayo mu gitondo kandi naraye mu nkweto nakoze iki ngo batanyiba kuko twaraye hanze kugira ngo imodoka itaza kudusiga sanga udufaranga badutwaye nageze hano na fanta nimwe nyoye kuko twari utwo kunywa fanta no kurya akantu mu nzira ariko ubwo mushiki wanjye ubwo nari mutorotse oya bari abanyarwanda kwa abanyarwanda bari bata abanyi ibyo udufaranga n'abagande babajura aho ngaho nza rero mu Rwanda twageze Gatuna batwandika mu gitabo cy'abantu bahungutse turishima turanezerwa tubona abasirikare bari bacyambaye ya uniform yitwaga mukotanyi turishima batwakira neza cyane rwose tuza gusubira mu modo bibiri sorry mumbabarire gatoya 94 mu kwa 10 turaza tugera hano I Kigali twaviriyemo hariya mubona isoko riri twarazindutse kuko gare yari igifunze iriya gare hariya mubona hari City Tower niho gare yabaga yari igifunze kuko icyo gihe batubwiraga ko gare yari ishobora kuba yari itezemo igisasu bari batarategurura kugira ngo itangire gukora tuviramo hariya rero mubona isoko ryo mu mugiriri abantu bazi ujya mu cya hafi hari utwesikariye n'ubu mbona duhari dushaje cyane niho twamanukiye tujya ahantu mu cya hafi n'aba banyarwanda twazanye tuhageze hari ikizu kinini cyari gihari aho ngaho tukijyamo ariko bobo bari baraje mbere byari bitandukanye nanjye baje ari umuryango ndetse baraje mbere muri uko kuza mbere bari baragiye babona ibibanza mu giturage bamaze igihe gitoya rero barahava bajya mu giturage barambwira ngo ino tujyane mu giturage hano I Kigali uzahapfira ndabangira jyewe ngoma mu mujyi bakanyamuji hashize rero igihe cy'ukwezi mukuru wanjye nkurikira witwa Karemera na Araza na wansanga inaha gare bari barayifunguye
Huye ndi muri gare ture twakundaga kureba bisi zivuye Bugande turebe niba harimo abantu ziranye bandamubonye ah araza turabana nawe yari muto ari umwana nawe ntiyari mukuru kuko burya kugenda turushanwa ngira ngo imyaka ibiri biri ah nuko rero ubuzima bukomeza gutyo ntabwo bwatworoheye dutangira gushakisha ubuzima bwo kubaho ego ah ukumbona ko rero nabaye mu konvayeri rwose n'ubwo mu konvayeri ubwa mbere baranyibye cyane kuko baravugaga sensa simenye ibyo ari byo mbese iyo style y'igifaransa ikananira ikinyarwanda kuvuga ngo iryibiri bikananira ego ubwo nyine urumva ko amasomo yarahagaze hari hakurikiyeho uyu munsi uraryiki biki nkomeza kureba uko naramuka nza gushakisha uko nasubira ku ishuri hano bansaba birote nigiyeho ibugande birote nayo narazisize ndazibura mbonye byanze nshaka kujya mu ishuri ry'imyuga naho byasabaga amabirote biranga ndakomeza rero nibera mu cyo gushaka icyo kurya akazi k'ubukonvayeri kaje kunanira karimo stress nyinshi kurara hanze ibintu nk'ibyo ngibyo kandi nari mfite ikibazo cyo kurwara umugongo no kurwara mu gituza bitewe n'ukuntu nagiye nkora akazi nkiri umwana katari ngombwa urumva nari mfite icyo kibazo umuntu yaje kunkunda nari umwana mwiza ufite discipline kandi mba smart cyane nkunda gutebeza cyane umuntu rero wari ufite studio ya kamera yitwaga Dan arandeba arankunda arambwira ati ukuntu uri smart ukuntu ufite discipline ukwiye kwiga ibintu byo gufotora abafotozi b'icyo gihe babaga bari smart wowe ntabwo ubazi cyane anyigisha ibyo gufotora rero arangije amana akazi nta ndi gafotozi keza cyane niga ibyo gufotora ndabikora igihe cyaje kugera nkumbura mu rugo cyane nkumbura abashiki banjye nkumbura aho nari mvuye numva ndabakumbuye ariko mpita nshaka no gukenera ibyo kwiga nsubira i Bugande kureba wa mushiki wanjye nasize muri Bushoga kugira ngo ndebe ko nasubira ku ishuri nkiga subirayo nsanga ni bazima ako nsanga ari mukuru wacu wapfuye witwa Donna birambabaza ariko nanone byaranze kugumayo ngaruka hano mu Rwanda numvise nanone mpe mu gihugu cyanjye ngaruka mu Rwanda kugira ngo nanone nkomeze mfatanye n'abandi ndebe ikiko nagira umusanzu ntanga mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda uko rero naragarutse urumva nari ngarutse ubwa kabiri njya mu rusengero kugira ngo nige keyboard cyangwa sinanga mu kinyarwanda ni inanga sentizeri ego njya mu rusengero haba hariyo amategeko biki tangira kumbwira ngo ntabwo nuzura umwuka biki ndanabyiga ni gakuzura umwuka uvuga ngo kabyara ibintu zandimi ndagenda numva ba PDD bande ba tupa ku buryo barapa ndaza ndabyigana mu rusengero ariko mu buryo bwanje baranshima ngo nuzu uyu mwuka kuri uwo munsi kurapa byaranze ntabwo nayize ahubwo nahise njya muri compagnie musique Apel Jazz Band ya gisirikare yakoreraga imburabuturo ndabashimira abanyakiriye neza batangira kuntraininga iby'amajwi bantraininga menya amazina y'ibikoresho by'ibyuma menya
amenyana n'abahanzi benshi bamavenge bande nangira gutinyuka ariko nkajyambamo nasohoka hanze muri ko gusohoka hanze ninjiye mu kitwa gapeveka umujyi wa Kigali babi bakangurira urubyiruko rwavuye hanze n'urwari rusanzwe mu gihugu kugira ngo rwishyire hamwe barutoze umuco w'igihugu no gukunda igihugu ninjiramo 98 nari navuye Uganda 97 98 ninjiramo nanone kuri ya discipline yanjye barankunda ntorerwa kuyobora urubyiruko icyo gihe muri byo twakoraga byo kwiga umuco w'abanyarwanda ntorerwa gace ko kurubyiruko mu gice cy'umuco ni naho nahangiye indirimbo yitwa mujye mukunda na rubyiruko kwangana ntacyo bimaze umunsi mwakundanye rubyiruko nibwo muzagira amahoro yari message bwari ubutumwa bw'icyo gihe niho ababa uyu ministre Gatabazi icyo gihe ari urubyiruko aribo batwigisha gukunda igihugu wari député Rusimbi nawe yari urubyiruko baye mabure kubana n'abandi benshi niho twagiye tubamenyera cyangwa se tumenyanira kandi turabashimira batwigishije gukunda igihugu batwigisha umuco abantu icyo gihe abavuye Burundi Uganda Tanzania Congo n'ahandi hose wasangaga hari ukuntu batamenyeranye bashishanya ariko bwari uburyo bwo kugira ngo byibuze urubyiruko rwo rubyiruke badafite icyo kibazo cyo gushishanya bari hamwe kandi byaradufashije ubu ngubu murabona nibwo bumwe mubona urubyiruko rw'icyo gihe ubu tugeze mu myaka 40 tugeze turashaje abandi bari muri 30 ningahe urumva birimo kubafasha niyo mpamvu mbona ubumwe bugenda bushimangirwa mu bihumbi bibiri 99 urumva nari muri kompanyi ya muzika ya gisirikare ariko ndi no mu mujyi wa Kigali mu bihumbi bibiri nashinze orchestre yitwa African Band nari ntangiye kumva nshaka noneho kuba nakora umuziki African Band naje kuyihindura izina nyita itorera amahoro nifuzaga ko biba mu muco kandi nanone hari uguharanira amahoro cyane mu gihugu nyihindura itorera amahoro ryaje kuvamo association amahoro noneho association amahoro ikaba ari aho ari association amahoro ariko ifite n'igice kiririmba cyo kikaba igice cy'itorera amahoro ariko hakabamo na association amahoro noneho ikabibumbatira byose tugakina amatiyatire imivugo mbese ibintu bijyanye n'ubuhanzi byose bikaba birimo association amahoro rero nkuko nakubwiye ngo nabuze mama nyiri muto sinamumenya mbura data nyiri muto sinabamenya association amahoro yari irimo impfubyi yari igizwe n'impfubyi ari impfubyi ariko zifite ababyeyi bazize icyorezo cya sida amahoro rero bitewe n'ubuhanzi yaje kumenyekanira nakomera tubona n'ubuzima gatozi nyiyobora imyaka 10 ndi chairperson wayo ndi na founder wayo birumvikana yarihiye abana benshi cyane irihira abana benshi b'impfubyi ubu nabagabo barubatse barishoboye bandi babaye abayobozi ndabishimira imana cyane kandi nabagiye badufasha kugira ngo amahoro ikomere ubwo ariko twakoreragamo ubuhanzi butavuze ngo buramenyekana ku maradiyo ibiki ariko mu rwego rw'umurenge cyangwa se rw'igihugu tukaba twajya nko kuririmba mu ngando hari n'ibintu byitwa gisangano
sangano ryahuzaga urubyiruko rw'igihugu cyose ariko mukaba mwakoze amarushanwa mu mirenge yanyu mu ntara zanyu ababaye abambere mu ntara rero mukaza mugahurira Kigali urubyiruko rugahurira hamwe twakundaga guhurira kuri Maison des Jeunes cyangwa se ikira kigo kigacuriro ndumva hari n'indi shuri sindyibuka neza niba ari Kagarama niba ari Kagarama niho ego niho twahuriraga turi urubyiruko none bya bihangano byose byahuye tukaririmba nange rero ndi mubatsindaga natsinze kabiri njya mu rwego rw'igihugu tugahura tukishima tukaganira igi rero cyaje kugera urumvo rwede nari mu buhanzi gikiza kugera ndi muri association y'amahoro cyarimwe ndi no muri compagnie musique naje kuyiva muri ya gisirikare nkomeza rero muri mu mahoro kuko nakazi kari kiyongereye cyane urumva ndi umuyobozi ndi umuhanzi biki byari bigoye kubihuza kandi binsaba gukora cyane wa muco gukora cyane nakundaga akazi cyane ego ubuhanzi ndabukomeza ntangira kwandika indirimbo 2003 ariko muri uko kuyobora amahoro association nagize amahugurwa menshi cyangwa se trainings nyinshi mpugurwa cyane mu bintu bijyanye na leadership ngira ngo niyo imiyoborere mpugurwa cyane mu bintu bijyanye na leadership twagize amahirwe tugenda tugira amahugurwa akomeye tujya Uganda turahugurwa muri leadership Kenya muri leadership hano mu ngando batwigishije indangagaciro iki bintu nk'ibyo byagiye bifasha rero 2003 nagize amahirwe yo kugira icyizere ko noneho nshobora kujya muri studio nkasora indirimbo mu mezi ya 2003 guhera nko mu kwa 10 nije studio ntangira gutegura album yanjye cyangwa se mu kwa 9 wenda no mu kwa 7 mu kwa 7 kwa ndabyibutse mu kwa 7 kwa 2003 ni natangiye gutunganya album yitwa Abana ba Afrika abari bampaye banteye rero icyizere yari icyitwaga Pakfa yayoborwaga n'umufasha wa perezida Janet Kagame ubu barayihinduye yitwa Imbuto Foundation kera yitwaga Pakfa twashyizeyo agashinga badukorera ubuvugizi baza kuduhamagara batubwira ko inkunga yabonetse icyo gihe inkunga yavuye muri RBC icyo gihe yitwaga Seneres ntabwo yitwaga RBC indi nkunga iva muri Norwegian Church Aid ntunganya rero album yitwa Abana ba Afrika 2003 mu kwa 7 nk'ukubizi rero ku mvune z'umuhanzi ziba zitoroshye album iragenda igera mu kwa 12 ijya hanze hano twari dufite ikibazo cyo gukora mastering y'indirimbo mu kwa 10 kuri Bonane twinjira 2014 kuri yo Bonane nari Uganda nagiye gukoresha mastering kugira ngo niyo mpamvu yo wumvishije ziriya ndirimbo zanje niyo mpamvu wumva sound yazo itameze nk'iyabandi bicyo gihe habayemo umuntu nyibiriryo banga baragenda barayikora ndagaruka dukora akazi ko kuyamamaza
kuri radio Rwanda ifata icyo bita hit cyangwa se iramenyekana ndetse cyane iza gukoreshwa muri Amerika iri album abana b'Afrika ikoreshwa n'umuryango witwa uhe ndawibagiwe ariko n'umuryango w'abanyamerika wafashaga nyine wafashaga iri association y'amahoro baravuga bati ubwo rero mufite namahirwe mukaba mufite umuntu bayoboye kandi azwi amaze kumenyekana yarasohoye na album reka i album tuyijyane muri Amerika tuyikoreshe fundraising kugira ngo amafaranga azavamo azaze afashe association y'amahoro ndabyemera baragenda bayikoresha fundraising habonetse miliyoni 20 icyo gihe cyangwa zinarenga ziraza zifasha abana b'impfubyi ni nacyo narijeje imana ubwo ntarayibona n'amaso nanjye ndayemera nanjye mbyumva nkamwe ariko nsina kanemere kwibaho kuko imana yarandinze muri Tanzania aho nabaga ndagiye nahuraga n'inzoka z'inziramire incira n'ibindi byinshi imbogo insatura inzuzi zikaze biriya bihugu bifite ibintu biriya bihugu mubona bibigibitseho ibintu biba mashamba byinshi cyane n'abantu ku giti cyabo bakugirira nabi mu buryo utatekereza ntacyo mupfuye cyangwa bakaguhohotera ngo urakanyarwanda urakararo bivuze umuntu utagira harara abantu b'impunzi batwitaga uburaro mu rwego rwo kugusuzugura nabyo ndabishimira Imana yagiye imba hafi kugeza iki gihe mu mbona rero 2004 nagize ubutsinzi namvunkoresha ijambo ubutsinzi ni na album yanjye abana b'Afrika umuhigo rero nesheje ninjya mvuga nabi nkumva ikinyarwanda nisi nkizanye neza ntimuseke numvaga ndi ikigwari ku gihugu cya iriya myaka yose mbabwiye numvaga na ndi ikigwari ku gihugu cyanjye nubwo nari mu myaka mito ariko naravugaga kuki ntabimenye kuki ntashoboye kumenya aho abandi binjiriraga igisirikare ngo nanjye ninjira igisirikare mbifite umusanzu nateye igihugu cyanjye byahoraga bindya ndetse na hano naje kujya kugira ngo ninjire igisirikare ngiye kwinjira igisirikare hari umusirikare witwa Barinda arambona aho bandikira aho nari ngiye kwiyandikisha mu gisirikare ankurayo arankubita arambwira uri umwana genda uzaba ukijyamo genda mbabaye cyane ariko muri iyo myaka za 2006 muri iyo myaka ya 96 97 ndiye nyine nagiye ndwara nanone kurwara uri wenyine nta mafaranga nta kuntu uri bwivuze ntaki twaduhinduye n'ukuntu twaryaga twatumenyereye amamesa bikajya bibaye ibibazo aho nari nsubiyeho inyuma gato ubuzima bw'ubupfubyi buraryana ngira nkubwire wa mfura we ubupfubyi buraryana cyane burakurya niyo wageze imyaka 80 warabaye impfubyi ubupfubyi buragukurikirana bukakurya niyo wageza 90 ubupfubyi buragukurikirana bukakurya nagira nkubwire n'ubu mbona urabona narakuze narabaye umugabo ndi hafi no kubona umwuzukuru ariko ubupfubyi buracyandya
buranja nkigunga nkagira ariko kibuka kuri umugabo kugomba kurwana nyine ntiwabagarura bagiye tugarutse rero cyen 2024 eh urakoze cyane muri iki gihe rero bitewe na niriya ndirimbo album umvise nkubwira abana ba Afrika sa nkaho yampinduriye ubuzima n'ubu ningaburira hari abantu bambonye bagenda bambonamo ko nabingira kamaro nshinga iriya association nakubwiye amahoro naje kuyivamo nshinga indi organization yitwa Amahoro Human Respect Organization mpamvu umva ibintu byanjye bibamo amahoro nkunda amahoro kandi ariya zina Dembe burya bivuga amahoro Dembe ni mu Kigande ariko mu Kinyarwanda ushatse kumpamagara burya wampamagara amahoro rero ndabyishimira cyane ubu ngubu kuko nanjye nshobora gufasha abandi bantu amahoro Human Respect ifite abakozi itunze nabo batunze abandi ndi umuyobozi wayo mukuru ndi chair person wayo nkaba na founder wayo murakoze cyane.